Muraho neza nanone nagiye kubasuhuza kandi ndabifuriza ikaze kuri na YouTube channel kandi ndizera ko mumeze neza aho muherereye hose. So nk'ibisanzwe amazina yanjye nitwa Afia Murutasibo, ninjye tubana kuri no channel dutegura amafunguro atandukanye, amafunguro agiye atandukanye kandi akunzwe cyane. So uyu munsi nanone mbafitiye irindi funguro ritajya ribura buri munsi, cyane cyane ahantu henshi nyine mu ngo zitandukanye. Uyu munsi tugiye guteka umuceri. Kuri no YouTube channel hariho ubwoko bwinshi cyane butandukanye bw'uburyo ushobora guteguramo umuceri bitewe n'ibyo ushaka kugenda wongeramo. So uyu munsi noneho tugiye gutegura umuceri urimo tangawizi. So umuceri turi buze gutegura uraba urimo utu tuntu twonyine dukeya rwose, utuntu tangawizi urabona ko ari nini, udutungurusumu ni dukeya. So niyo mpamvu nawise umuceri urimo tangawizi, kubera ko tangawizi ariyo iri buze kuba ari nyinshi cyane. So hanyuma tugiye gutangira. Ikintu cya mbere mbanza gutangiriraho iyo ngiye guteka umuceri no gupima amazi. Umuceri ngiye gukoresha ndakoresha iki gikombe n'igice. Niyo ndi gukoresha iki gikombe n'igice, ubwo n'amazi ngiye gupima ibikombe 3. Okay, noneho ndasukamo igikombe cya mbere, twemo igikombe cya kabiri, twemo igikombe cya gatatu. Noneho aya mazi ndahita nyacanira abire. Noneho ndangiza mpime umuceri igikombe kimwe n'igice. So igikombe kimwe n'igice. Noneho ndangiza uyu muceri ikintu ngiye gukora, ngiye kuronga, muronge neza uke. Umuceri buriho imyanda ugomba kuronga ugatya neza. Ndabanza nkawuronga nkoresheje intoki gutya. Amazi yawo abasa nabi cyane. Muri kubona amazi ya mbere ukuntu abasa nabi. Hari abantu batajya baronga umuceri, ngo mujye muwuronga ndetse unake cyane. Noneho aya nkayamena. Nagize nkawuronga ku nshuro ya kabiri. Uko ugenda ushyiramo amazi niko umuceri ugenda uke. Ku nshuro ya kabiri ko ntabwo ukuba cyane. Noneho no ku nshuro ya gatatu nabwo ukamena amazi. So harimo utwanda, harimo nyine utuntu tw'uduceri dutoya tutameze neza, natwo ndadukuramo. Gutya ubu bamaze kuronga, noneho tugakurikizaho ibindi. So tugiye gushyiramo amavuta. Isafuriya yamaze gushyuha, tugiye kubanza gushyiramo amavuta. Amavuta ni nk'ibiyiko 2, ni make. None turangiza za tungurusumu na tangawizi muri kubona ukuntu zimeze. Nazifashe ndazirapa, ahita nzishyiramo hano. Noneho mpite nzivanga. Tangawizi zikunda guhita zifatamo hasi, ariko uravanga gutya. Ibiryo byose birimo tangawizi rero bigira umuhumuro mwiza cyane, uba wumva nabwo uyihariye. Noneho iyo ari uyu muceri rero biba gahebuze, uba wumva uhumura cyane, uhumura neza by'umwihariko. So tangawizi urayiteka gutya, ukagenda ihindura ibara, ukaguma ukavanga nturekeraho. Urabona ko igenda isa n'ifata mu isafuriya. N'udutungurusumu no mu kaboko ubu byumva ko iri kugenda ishya.
no agatangawizi n'utu dutungurusumu twamara gushya, ikintu uhita ukora uhita uzana wa muceri wamaze kuronga ugahita uwushyiramo. Ugahita uvanga nawo wirinda kufata, haracyarimo utuzi duke reka ntukuremo. So nkagaruka n'undi usigayemo nawushyiramo. Umuceri uravanga mpaka wumvishe utangiye gufatamo hasi. Gutya ndi kubyumva umuceri watangiye gufatamo. So ya mazi nayabishije, nagiye yashyize ku kariro gakeya cyane kugira ngo ataza kubirambira akaza gukama. Ariko noneho yabize, ikintu ngiye gukora kwa ko nari nayapimye, ngiye gushyiramo umunyu hano. Ngiye gufata umunyu tuyiko tubiri, noneho iyo ufite n'izi bay leaves cyangwa se feuille de laurier ushyiramo nka tubiri, warangiza ukavanga. Umuceri uri gufatamo, so kubera ko uri gufatamo reka duhite dushyiramo amazi nayo yabize. Ndahita mfata amazi sukemo yose ndayamaramo ko nayapimye ni ibikombe 3 napimye. Igikombe kimwe n'igice cy'umuceri nkoresheje ibikombe 3 by'amazi. So murabona ko umuceri uri guhita ubira. Noneho warangiza gushya, noneho aha tugiye gupfundikira umuceri. Ntago tuwupfundikira ngo tumarireyo kugira ngo utazamuka. Noneho tugabanye akariro, shyire ku kariro ka nyuma ubundi umuceri tuwurekuze gushya. Aka kanyuma ushatse uranapfundikira gutya, ubundi ukareka umuceri wawe ukaza gushya witonze. Okay, dupfundure umuceri wacu. Wow, umuceri wumutse washizemo amazi yakamye, muri kubibona nagutose. Sanga kubera ko gishyushye cyane uririnda guhita ngushyiramo akamamiro ngo ngizemo hasi mvange. Angaha rero ndahita ngukuraho mutereke. Noneho umuceri wacu tuwarure, urawureka ukabanza ugashiramo ubushyuhe bwinshi ukabona kuwarura. Wow. Noneho hano hari imboga z'amashu n'amagi twatetse ubushize, kugira ngo ndizera ko mwarebye video. Niba mutarayirebye muze kureba video ibanziriza iyi ngiyi, muraza kureba uburyo ano mashu ari kumwe n'amagi nabitetse. So rero warangiza nyine ukarura ubundi ukaryoherwa. Wabibonye?
umva uno muceri uraryoshye cyane, uri no guhumura neza cyane. Mwabonye ukuntu kuwuteka bitarushya, ni ibintu byoroshye cyane. So rero mwakoze gukurikira ino video kuva itangira kugeza irangiye. Tuzasubira ubutaha. Bye bye.